Kure arangajwe. Ati rwose uyu nguyu atakaba masenge, ndavuga mushiki wa data, ati bameshe arabashuhuje we. Ariko uriya mukecuru azi ubwenge we, arimo aramwongorera ati bambe igihungu cyacu, atakira n'urwandiko, amuhaye urwandiko we, ati maze nurangiza kugera iwawe, maze uku rwandiko ugende ugusome. Ati hari n'undi mukecuru bambeshe, ati uyu nguyu nawe akaba mama wacu, ni umuzimyamuriro, baraturanye. Ati fatira aho ngaho, ndagira ngo nsabe rwose. Ati reka nanjye babanze amashenge. Aramushuhuje, atakira ishimwe ry'uko wambereye hafi ya Kasipari. Ati guno rwandiko gurimo ibyo Kasipari akunda. Ati urakoze cyane, hereza marene tugira vuba vuba. Ahubwo mfite ikibazo, mugeni, kurikira Kasipari, dore niwe rwose uyoboye. Ati bariya basaza maze uze kubikuza, nta biciro bikigucura. Ati ngaye nguko rwose. Ati uyu nguyu nawe atuye hafi na Bwishyura hejuru, ntabwo ari Bwishyura y'Iburengerazuba, ahubwo ni hariya hafi n'inkambi na Gatsibo. Atakira rero nkwereka. Ati Kasipari, aha ngaha harimo umutsama akunda. Ati nawe ufatira aha. Ati nanjye reka nguhe impano, mama shenge. Kasipari ugera umujyana ahandi, twakomeje abanyamwuga. Aha Gasipari rwose Mabukwe, ndagira ngo turebe umusore, turebe umubyeyi wabyaye. Ati nirirashe amashyi menshi cyane data we. Ati de mabukwe, mabukwe, amashyi menshi cyane rwose. Biragaragara yuko ati Uwiteka yaduteye iteka, kutabyara biragatabwa. Nimurebe ababyeyi babyaye, kutabyara biragatabwa. Byemeye byaba. Ariko hano hari umukwe shaka, umukazana afite keya shaho, arajya kugera baramukubita inzandiko, ntabwo ari iz'Abaroma n'Abafilipi, ndagira ngo ni iz'Abakorino n'Abaheburayo. Aya. Ati uyu nguyu rero akaba mushiki wa data. Ati mukweretse ntarakwereka data. Ati ni ikimenyetso cy'uko yabanye na data neza. Ndimo ndamubona nawe amuhaye urwandiko. Ahandi ndaza kubabwira aho kavuye. So ni inyajwi S na O, ariko syo amagambo aba yiyongereye. Ati murebe umusaza, amashyi menshi cyane ku musaza utwaye umwana w'abandi. Mwuka abyara, uyu musaza yatwaye umuhungu ujya gutwara abandi. Igikwiye rwose ese aha. Ati zana urwo ruhanga rusebetse uruhehemure, bambeshenge mwambitse ingofero. Ati iyi ni ishema ry'umutware. Ati ngayo. Ati nama, ati mutuye iburasirazuba, nta mpamvu yo kugira ngo izuba rirasire muri urwo ruhanga. Ati ahubwo reka doresha yasya ararasha arafite kaya mana yanjye. Oya, birangirize rimwe. Ati iyi ni inkoni y'umutware izajya ikubita imbwa n'imitimbwe n'imwembe. Ati bizerere iwawe. Ati nta n'impamvu ikiranga urugo rurimo ibintu imbwa ziruhoramo n'imitimbwe n'imimbweti. Icyo ni ikintu kira urugo utazabonamo imbwa yagiyeyo, bazaba batarya, ntibaryaga. Ati bivuze ngugize King Muswati muri Swaziland. Ati maze nanjye ndebe aha. Amuhaye nawe urwandiko. Ndagira ngo nsabe afande Gaspari anyemerere, niba abahabwa impano bashoje, kugira ngo amuganishe mu byicaro cya Gaspari kikaroramo bazi habaye zubishimira uriya mushiki we izina rye ryiza. None bagiye bazajya babona ubaririmbira tenari riba.